Alo, alo, alo! Itangazo, itangazo, itangazo! Dore ikibwa, dore bibaye bibiri, dore n'ikindi. Kumugaragara izuba riva. Nimwiyicarire. Wowe wikwicara. Gitifu, nari mbitabye. Genda utangaze inama, tuze guhurira ku kagari saa 8. Numva nta kibazo, uze kugerageza, ariko urwo rwunge rwawe ntuze kubana mu rwisi. Oya, ndagerageza, giti. Sawa, naribu murakoze, umuhanda mwiza nyakubahwa. God have mercy upon us. Alo, alo, alo! Must learn Itangazo, itangazo, itangazo! Man, 70 years old. Dore ikibwa, dore bibaye bibiri, dore n'ikindi. Boy, I am woman too much to be. Duhurire ku kagari. I'm very stupid. I'm very foolish. Inama yahindutse irondo. Se wowe, inama nabwiye ubwira abaturage ni iyi ngiyi? Njyewe rero ngira nabuze ibintu byambaye, rero ndatangaza niboneye imbwa zari zimitanye, imwe, ebyiri, eshatu. Wowe muri gute, wowe utatiwe? Amaye, ubundi koko ubundi umuntu w'umutangazaje agendana icupa rimeze uko nguko, ubundi ubwo n'imbwa wabonye ko mbona ahubwo ari inzoga zawe zakumennye amaso. Ubundi iyo nama ni iy'iki? Wasanga ari ya yindi y'imirongo y'itumanaho muducukurira iyi nzu, ntimugire n'ikintu muduha. Wasanga iyo nama ari iya give director bagiye kuduha amafaranga. Yabaye ayo. Tahe kare, tahe kare! Uvuze ngo iki? Tahe kare, kumugaragara izuba riva. Nimwiyicarire. Wowe wikwicara, turebane nawe. Ubundi unywa ibiki? Si ngibi se, iyi ni nyiranare. Icyo nyiranare ukayizana mu nteko y'abaturage? Njyewe nyine iyo mbonye ibyo mbonye byose ndinywera da. Uzi ko ibyo ngibyo byica ubuzima bwawe? Eka sha, njyewe nemera yuko mu nda nta kirori kihabera, urumva rero nta cyapfa kuyangiza, cyane cyane ko njyewe narangiye muri za. Dore ikibazo cya kabiri: nagutumije utumize inama y'abaturage, unzanira irondo. Reba ikindi cyatangaje, ndakubaza ati ngo dukorane umurava ngo dutahe kare, icyo hari uwari ubikubwiye? Aka niko gasuzuguro. Ako niko. Kandi twaragaciye mu mudugudu. Ryama hasi. Ubeke hasi se. Kandi muranyica, kandi muranyica, kandi muranyica. Ryama. Kandi muranyica. Kubita gitifu, kubita. Kandi uranyica, kandi uranyica. Ankuramo agakoti, ndarushye kubita abantu batumva nk'aba ngaba. God have mercy upon us. Sha, ni mu mukome. Kandi muranyica, kandi muranyica, kandi muranyica. Man, 70 years old man. Boy, I am woman too much. Mwishe. Irwanyeho sha, akariko tukuze.